kubyazana amavane umusaruro ukora ibikorwa bya suna niba ushaka kubona ibihembo byuzuye by'igisibo no kumva uburyohe bwacyo jya wita cyane kuri suna z'igisibo muri izo suna kurya idako mu ijoro rya nyuma nubwo byaba ari ukunkwa intama y'amazi intumwa muhamadi imana imuhe yaravuze iti kurya idako ni umugisha bityo ntimuzayireke nubwo byaba kunywa intama imwe y'amazi kuko imana iha umugisha abarya idaku n’abamarayika babasabira imigisha kwihutisha kurya ifutari bagitora azana ugahera ku itende za rutobu utazibona ukarya itende za tamura utazibona ukanywa intama runaka z'amazi nk'uko byavuzwe muri hadifu gusaba ubusabe igihe ugiye gufotora ukavuga uti zehebavoma wabiterele tiriruka Gufuturisha abasibye Hadithi iravuga iti uzafuturisha uwasibye azabona ibihembo nk'iby'uwasibye kandi nawe bitagabanyije ibyo bihembo gukora umura muri n'amabani intumwa muhamadi yaravuze iti gukora umura muri n'amabani bingana no gukora hijya amanywa yose kwirirwa usaba ubusabe no gusoma Korani n'ibindi bikorwa bitandukanye byakwegereza imana Ramabani ni umwanya wo gushimangira ukwemera no gutsindira ijuru ndetse no kurokoka umuriro Intumwa muhamadi imana imuhe amaroni imigisha yaravuze ati azaba ahombye umuntu uzinjira mu kwezi kwa Ramabani, hanyuma kukarangira atababariwe ibyaha